Ibikira Sureba. Muhungu wanjye, muri gukora ibiki? Uyu ni umuhungu wanjye, umuhungu wanjye pa rero cyo uko nawe urasambana gakuko nawe urasambana mumwe kimwe nyuma cyangwa mwana niko umuhungu wanjye nawe urasambana kuki usambana uri ukora Mwishura. Ntibikira ari gukora amanza mubaze. Uwo mukobwa mufate, fate uwo mukobwa. Oya, umuhungu wanjye arasambana. Oya. Fata ingofero, fata. Umuyobozi kamanza mubaze impamvu asambana. Alasha. Umbereka ndakubyasha. Pa pa pa. Pa wangwaniri. Shama ba shama. Yo. Ah, ewana, hano haraheruka kugera ahantu hari ubwatsi nk'ubu ngubu. Shana haherukaga kera n'inka yanjye yari igiye kudara. Hagiye kudasa woyonkaga ukayija mu maguru ukayonka. Ah! Bimeze bite? Hey! Shamamba. Oh! Muri kwa Irase. Ubwo mwatwaye turi Siko mwaje mu bwatsi bwanje mwe. Mube muretse ariko. Waba uretse mwe. Munakukubyuta ari kumva. Si kubera iki? Twe twe twiboneye ubwatsi. Andi ariko. Umva ariko. Ariko ntabwo uzi ko inka yanjye igiye kudara. Nyine mu bongo wicare mubyi. Shamamba, nje ne bare mwana musanya gitabi mudore muzanye muntu nje ibyo Unywa gitabi wanumbaga ni. Waza ukicara nkakubwira. Kanga nagwa mushaka. Kuba nta wambwa amatwi sinya afite. Nasi waza ukicara. Akakubwira. Nasi ndakubwira uri kwa isu y'umujamara. Ko mwebwe. Hajya yitwaga ndemwa. Neka mugira. Ese waba uretse kwahi. Ubakubwira. Waba uretse mwe. Ko shama kikinywata binakije kudutesha umutwe. Umva yatasha mamba. Ikintu nari mbashakaho nyine. Sibyo? Muri kubona muri kwahira hano kandi ari business nahapangiye. Igenda ite nyine. Nyine ari umukobwa dufitanye gahunda, sibyo? Nubu nimba mubishaka kujya mbemeze reka muhamagare. Ako ntago ari ngombwa. Nyine ari umukobwa navuze ko ndasambana nawe kandi ndasambanira hano. Mu bwatsi busa bw'inka. Eh? Mu bwatsi Ngo bw'inka. kirasamba. Kandi shama nakubwiye nje n'itabi muharga muri yahuze. Reka nze nkubwire. Ukumva? None- Ngo none uje gusambana. Twese bagasanda reka sitade kujya nyokorome wareka kwitunatuna. Igihe bakubyiriye ntabwo uri kumva. Wareka nkaho nkavuga ukarogotwa nyuma. Vumvura ariko nubona Nyine ratesha mama ndi kukubwira ngo sibyo. Twavuganye ko ndamuzana hano nkagira ukuntu niyeranja yigapiga. Ngo sambana. Mbese si amafaranga sindabaha amafaranga. Amafaranga. Bara amafaranga. Ndabaha amafaranga mwese ukugira ngo mbakure mu bwatsi bwa nyine. Ese horo- Ni amafaranga ndabaha. Angahe rero? Ndabaha y'ibikoroto senyise. Tarari. Ariko nuko oya nuko uzi Hari igitariswa yazanye hano. Nuko se abantu b'abagabo bakoreraga 500. Ngoro. 200 500 200. 500 uyu nguyu nanje 500. 500 ibikoroto. 1 2 3 4 5. Ngaya ni senyisa ndabaha. Namuraya. Muganda gaswe. Kagwanyakirirwa 500 se. Reka nje ahantu Toka twiyahirire tujye. Shamamba namurayafata. Reka 500 se. Ngo iki? Ntabwo urongeraho. Ndabaha magana muri tayari. Yego. Senyisa murayafata. Ariko abagabo babiri se bakoreraga 500. Reka twiyahirire mwana. Nese ubundi wanumbagane we. Nje nabivuze ubanaga nanywa tabi gusa. Umva gasandare gaturike reka nze nkubwire. Kwanga gufata 500 hano katari mu kwa. Kasha mama ushaka wakwahira tukajana ubwatsi. Katari mu kwanyu. Kandi mukanya urabura gukenera umusururu. Nagende nta misuruze nkeneye. Nanje nafashe ndaguha amabere ga nyoko. Uramu Kagwenyakiri bari kuzana amafaranga. wagasitara we kuca nyokorome we uri kumukubitira iki? Hari ideni yakwibye. Ndi kukubwira ngo ndabahasenyisa muri Akosha tayari. mama ubwo busambo ubusambo bw'amafaranga wabureka. Wamaye ntabwo je wamanje ka nikimenye imenye. Nusambana ndamugukuraho uko no kugira ubyemere. Je utari wuzuza inoti y'igihumbi. Ndagifata. Ngiye kubikorera hanze. Je ndakubwiye ngo nusambana Ishamba ntabwo ari rimwe gusa, nuko nari je mvuze muri aba- ndamugukuraho. Muri abavandimwe reka nigende. Genda. Ase wowe. Mwese ndumva mwana. Mu by'ukuri waretse bakaduha amafaranga 500 aducitse ko aha si mwana uze anaha dusanze ubwatsi ntiyabutwara. Shama gamubwira. Nuwere nyene umusururu. Sogoku. Sogoku ngaruka twanga turebe. Mwemeye se? Twemeye mwana azanye izo senkezi. Senyisa ngo Senyisa mwemeye. Ariko nawe 300. 300 muhita muva mu bwatsi. Ko ntabwo kumanamura kuko ugiye gukora ugiye gusohora, hajya babyita gusambana. Ako ni Numara gusambana. Oya, uzi ikibazo cyanyu, murambirinduye, murancurikanura. Nyizana senki sawe. Ubwonko bwanjye burabizi, ni turuwasa mfitemo. Nane wo birabika. Zizane, zizane, zizane. Turuwasa Zizane. ni 200. Yazane ariko. 200. Yego, mugende ndayabamo. Ayo mafaranga uri gushakashaka muco. Jewayo. Si wadi wagenda wabumbaga. Jezari izi nkweto. Ariko si uru rujama, umukobwa nasanga nta nkweto nambaye arabakimaye, mwaja murafata. Nari ikimenyetso kigaragaza kuba musambanyije si kugira utwishyure iki. Nusi mwebwe simba nsezeranyije kamafa kababaza shamamba ndabeshaga ngo abantu Umva se. bihazi. Tumwihorere, tujya kumucunga, tuzamuke hariya turakimukuraho natwe twisayidire, kandi n'izo 200 araziduha. Basi mwami. Twemeye nyine. Nina muzamuka nimuhamagarira umuntu. Umva mwana, kora ibyo Winsuhuza. kora ibya danje. Kandi umunyabe byadanje taza kuzana ibintu bya Munyabe si n'uwawe wambwa subiracamo kangira ngiye kumubomora. So ubu bya byana byagiye, shamamba we byagiye da. Halo chérie, bimeze bitera? Meze sawa choubi. None wansanga mu kwa Simoni? Ni mwuri. Ni mwuri. Ni mwondi aho nyine ugire vuba kandi uze wambaye mini. Utazana bya Waje ukenyeye agatenge gusa. Nari nyine ikibazo ni ukuzana bya bipantaro byawe nkakoraho nkashimashima nkumva insara ziri kujegera kandi bitakagombye kuba ngombwa. Nta kibazo, ndaje nyine nabikoze. Banguka nyine. Sawa. Wininza hano. Ndaje. Sanga ibaye ingegene soba umuno wareberamo porono. Ndashaka ubugira b'ingegene. Yayi. Nze ndebe nshima. Ntabwo ndi no kubona da. Mwabanguka bari kuzeduka. Hawe nje mu. Nasu uwo umujanye he? And. And. Kome warura o kucyuri ndikumva amashanyarazi oroshe wisize iki kome hajya uyu namusuki. Komera endi cyane. Cyane uyu ni uwahe? Warura hari uyu ni uwahe watuva hejuru ukaza ukanungarara hano. Uri Icare kuvuga kuri nabi. Icare kuri rangege n'iyi giti. Wareka nkicara hano. Wakwicara hariya. Yego, ngane muganire nicara. Si ubundi uyu yataha ninjye nakugusoma akabibona ukagira irari kandi ntanabashobora muri babiri si wataha. Baby, wari umeze ute? Ni sawa. Wari unyanzeho. Ntabwo ari cyane. Nsoma hano. Kumva udushanyarazi. Oh. Wagenda ngo ariko ubu wambaga niwe wagenda nk'ihombanyiriza umwana umukururanye muri kuje. Ndamusize. Utamusiga. Reka ntabishoboka. Muganire ibyo muraganira ahubwo tugende. Ngiye kuganira nawe iki? Ibyo murakora byose mu Mbere kari yegapfe. Si uyu ni uwa hesheri? Nanjye mubonye mu nzira ngo yaraje kunsura nanga kuguhemukira. Nawe rero hari ibintu kwawe ugasanga birapfukamye, tuje twavugisha ukuri, uyu uramukumururanye ko twari twavuganye, uyu yari ari muri gahunda zanje nawe. None se ko duhuriye mu nzira? Kibukireka kigakomeza kikawuruduka se ntukizane. Yabyanze aho. Kanze nguhamagarire nawe uwawe kugira barabuze. Barahari bafite gahunda. Awe rero ibintu ukora ugasanga biranyicaga nk'uyu watahaye ndakugurira umutsima w'100. Ego ko kiriseto wiseka birababaje. Yego gisebe ngo bimeze bite mwa? Ryafumbire uracyaritwaramo se? Yawe se wafashe ikiraka cyo kuyividura wakirangije? Dore nkuzaniye umusore uviduraga, si uramwemera? Bangu banguka, ari umukobwa nkuzaniye nkuboneye, ko mbona gusambira gasi. None wabanguka tsanga mu kwa Simoni, tsanga mu kwa Simoni. Urumva rero sheri, rero nawe rero hari ibintu ukora ugasa nk'ubu ubu igisebe amenye ko ndi hano. Gisebe utayoba ndi hano, vayo. Se murahagana hemwa? Vayo. Naho ngaho uri. Ntaguko mama y'Imana bakwise gisebe, uwa gisebe. Nahoze mufumbire kameramani. Wareka kumusiga yuma byo uvuye kuvidura Ni umunwa gusa nakubisemo. Nusomo cyo ko Ni umunwa gusa nakubisemo. Umva umva umva, nta kibazo. Tanzi. Ni umunwa gusa ranakomeretse no kumunwa do. Si wareka gusura imande ya sheri wanje wa mugabo. None se mpamagara vano usanguye. Naba nahoze kuri wese se ubundi. Nguyu nka mwanga. Imeze bite? Ishime mwana, ishime n'igisebe. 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 Oya. Ntabwo turakora ibintu twese turi hano. Ahubwo ibyiza, sibyo? Gise sha ndakwemera kamwana, ndakwemera. Unywaga icyayi? Mujane gise, mujane. Ugura n'amagi. Gise mujane. Nariye amabyisi ndakwima amagi. Enda vayo tugende. Wamucisha wanumugani aho ni mu mukwaki. Wamunyuza. Munyuza mu Anamwiterurira, nanamwiterurira. Gabanya gusura wa mabyi. Anamwiterurira, akora kubisa umunwa mu mabyisi. Kama. Kigiye kumunyaba. Ni kwa Simoni do. Kiramunyata Umva sha. Umva. Kirije kiri kumukora. Mana we. Baby tubikora ute? Bikora gushaka shu. Uko ubishaka. Bishaka. Tanyura ari kuzuri muri. Hina wigira gira gira gutya. Sogoku. Sogoku. Wanumbagana ugiye. Inabaha iki kiri guhindira mu numbagane wiyo nimvura igiye kumanuka. Mbabyiza ukuri rero umwe udasanga amuhaye nyina. Wamva ku mugodo wambwakazi. Anandukaye. Wamva ku mugodo. Kandi ishamamba cyabura kugwa nyoko. Ndaje. Sogoko amafaranga akaguma n'injyo nanjye urugenguzo. Kabutindi tumye isubira mu byiza. Nanjye urugenguzo. Kabutindi tumye isubira. Mana yanjye. Amuhaye nyina. Shari tandara. Wanumbagane wamva. Ibiki. Muhungu wanjye muri gukora ibiki? Uyu ni umuhungu wanjye. Muhungu wanjye. Pa, rero kiri uko. Nabura samba nagakora. Nabura samba. Mumwe kimwe nyuma cyangwa mwana. Niko. Oya muhungu wanjye nabura samba naga. Oya kiri usambana. Uri ukora Mwishura. Nibikira ari gukora. Kamanza mubanza wa mukobwa mufate. Fate wa mukobwa. Oya. Umushaka sambana. Oya. Fate ingofero, fate. Oya basi. Kamanza mubanza bamba sambana. Alasha. Umbereka ndakubyasha. Pa wangwaniri. Pa wangwaniri. Ariko madrasa zanjye. Umva mwishurira. Umva mushaka iki? Mushaka iki? Niba mureke. Wanirira. Yavuze ko yampana itabi. Bice! Bice!